Bakiro. Muzutse. Meze neza gusa umunyamereye nabi. None se ukiri kumereye nabi gusa. Se wa, niyo mpamvu nakubuze byutse ryari? Anazindutse ngo nkore amasuku hano. Hano wa mukobwa yaragiye. Nibyo ugomba kubyitaho. Nabyutse nkubura hafi yanjye ariko nyine mbitekereza. Reka n'ubundi umugore ni uw'umutima. Mba nahisemo neza kabisa. Umugore ni uw'umutima. Cya gihungu kiroso kirihe? Bari mu gikari niba ari muri chambre sinzi. Uriya muhungu ari kunshisha. Gute se papa Kiro? Ndamukemanga asigaye ataha ukabona turi muri salo araduca atavuze, wagira ngo hari ibintu byamujunjamishije, ashobora kuyabona, ashobora kuba hari ibindi bintu asigaye afata. Ariko chou ni umwana mwiza cyane Kiroso, nagomba kumwibazaho pe. Ntabwo mwizeye. Kuba aca atavuga aba ari mu mwuka, kandi iyo umuntu ari mu mwuka aba yumva nta magambo menshi yavuga. Uguti mu myuka naho mu mwuka se oya, reka buriya ababyeyi tureba kure, numva nkeneye kuganira nawe. Ibi ni ibiki usigaye undamutse? Mwana wambaye neza. Urabibona ku myifuro. Mba nifunze nanjye kabisa. Yambaye neza umwana. Fasha uyu mwana ubuzima. Izi ndamukanya kweri ni ngombwa. Dore izo ndamukanyo z'abakozi b'Imana. Abakozi b'iki? Mama, umugabo urareba kure. Izo ni indamukanyo z'abana b'Imana. Mva mwana wa, jya umenya umuco. Mu muco wacu nta mwana Mwana wambaye neza. yaramutse umwana. Iyi myifungo niyo wayibonye papa Kino, reka mubwire umuco wawe ucukumbuye, ndanawiga neza ubu, niyo mpamvu ndi no muri korali Zana Utwawe. Korali yitwa Zana Utwawe. Rubyiruko Zana Utwawe. Yakunze. Hariyo numvise bita abatubuzi.com, numvaga mfite uburakari, ariko bavuze ibya Zana Utwawe nibuka abandi bita abatubuzi. Ubu ni ukuvuga mwirirwa mubwira ngo bazana utwawe mubika. Umva nkubwire, ubu se ubu iyi pataro uyijyana ku ruhimbi, iyi myenda wambaye, ndebera ibuka, ndebera iyi pataro, ipataro itabasha no gutuma usura, ubu se wanasura? Yasura sura numve mwana. Sure. Ndababwira, gerageza wige umuco, ukwiye kwitwara mu bantu, uhindure imyitwarire yawe, kuko umaze iminsi utaha nkajya kureba nkareba ibintu burimo bikanyobera. Mperutse kuza hafi y'icyumba cyawe numva harimo umwuka, sinzi ukuntu nafunguye icyumba nkureba wasinzira numva harimo umwuka, nakubiswe n'inkuba. Oya, bari mu masengero. Yewe papa muto, ubwo ni imyuka y'abantu tuba twiriwemo nyine mu nsengero. Ngiye no kubatizwa ejo bundi, ngiye no muri korali. Uretse ntacyo, niba ari yakoze Imana ndaza kubimenya, ndaza gutera ka kantu gapima imyuka, umwuka wa Oya, ryo ku mwana, reka umwana yisanzure. Yisanzure. Mu rusengero yisanzure. Yisanzure mu rusengero, ariko amenya aho akubwira. Reka umwana agenda ariko. Imyitwarire, hindura uko uri kwitwara, kuko imyuka amaze iminsi numva mu cyumba cyawe, ndaza gushaka. Mwana wagenda udakera ngo amateraniro. Imyuka kandi umwana niwo munsi. Oya, rwose. Genda igendere, ndaza gukora ibyo natekereje. Reka njye muri TPC. Kandi nzabimenye ibyo ubamo sha. Nzi agaciro k'umwana, reka yisanzure. Iyo ushaka kumenya ubwenge, wiga n'ukuntu warera umwana wawe. Yimurera neza. Umwana ashobora kwangirika, asanga baravuze ngo ni ibya mukase, ngo ni iki. Oya. Umwana ashobora Oya. kuzakugira mu kibazo. Dore ko umwana yisanzure, uburenganzira bw'umwana burakwiye. Umva nkubwire, so reka menyere ku kazi, baza gusubira buriya ningaruka ndabimenya neza ibyo mwambwira. Richard, rero ugomba kunyubaha, abakobwa bose ni abanjye, urumva? None ndaguha mu mwe Fani na Fine, noneho bambaye n'ibisa. Twenda no kwitiranya. Umwe hano, undi hano. Ntabwo wananze. Tujya kubwira, urumva papa wanjye ni umukire, urumva ni umukire papa wanjye, nimureba wa wundi biriya bimodoka mubona bica hariya, biba bipakiye ibintu by'ibikamyo n'ibya papa. Bijya Dubayi. Biriya ni ibya papa rero. Biba bipakiye iki? Ubu rero Biba bipakiye iki? bino bintu byose bacuruza mu mujyi wa Kigali, by'imyaka, by'ibiryo n'ibi binyobwa byose, biriya byose ni ibya Bivuze ngo papa wari magagari. Abo ni we mwenyewe, mukire mwenyewe. Noneho sasa njya mfite ikibazo. Umva, ikibazo cyawe ni iki? Njye nabwiye ko mfite ikibazo cy'amafaranga 100,000 yo kwishyura inzu. Njyewe Kandi nabwo papa waba afite amafaranga, ugomba kuyampa nkamenya ko uri n'umugabo wa nyawe. Jewe mvuga ngo ni jye mugabo mwenyewe, rero nibyo mba mbabwaye, mba mfite ifungo, urumva? Ifunguro riba rihari ntimuzagira ikibazo. Papa niwe utwaye iriya modoka byose niwe ubihagarariye. Ubu bivuze ngo hose. Hose. Anarimo? Utagira ngo aya ni amafaranga utagira ngo ni ibibyimba. Yego. Ku kibuno aha hose aya ni amafaranga. Mwumva? Aya ni amafaranga. N'aya niyo. Ahubwo mugire mwese. Okay, noneho biroroshye. Yego. Ndataha kuzuye. Ntiureba. Richard rero nawe ugomba kunyegezaho ukanyigiraho ubucuti. Urabona ko dufite amafaranga. Sinawe ufite icyo kibazo. Nyine akubwira ikibazo cyiwe. Nanjye reba mu mutwe. Ushobora bimaze gusaza. Ibi biroroshye. Oya, reba ni inzara to. Yashaje. Ni toto. Mfite n'agatelefone. Wowe ndaje ngire gutya. Karamenetse rero. Kandi karansebya. Amprisi ndi umukobwa. Jewe ndakora telefone nziza. Papa afite amafaranga. Cyabe burani nacyo mwemerera rata njena. Ureba. Wowe ntuzaje nta kintu uzamburana urumva. Yego. Twebwe turi abakire. Genda bavuga ngo papa niwe noneho wungirije Imana mu Rwanda. Urumva? Imana. Wungirije Imana mu Rwanda. Chéri. Naracyagishora mbere ko twakwikuruka. Tugera ahantu tugera dufate n'agafanta. Ndagusohokana nawe umugoroba nk'uyu. Mfasha telefone nze. Nze reba ukuntu twashobora ndabona wari wagiteguye neza rwose. Naguteye ipasi naguteye ipasi. Noneho rero ndimo nshaka ngo tugere ahantu dufate agafanta tuganire. Reka mba niriye mu kazi kandi nkeneye no kwita. Reka duhamagare wa muhungu. Muhamagare wa muhungu aze aba ari hafi y'urugo tutaza kuva aho tumubura. Nabundi jewe mba nikwije murabibona. Oya wambaye neza. Reba isaha, Chanette, ikote. Reka nanjye niyo mpamvu mba mba nipambye ahantu hose. Mufunga ubuhari. None nk'inkweto wambaye. Baby niyo nagukundiye. Urumva? Nanjye nzabakiza. Atitaba se noneho yagiye. Wasanga mu materaniro ahubwo. Papa araguhamagaye. Ahita yakuba. Yes papa. Uri hehe ko ntakubona mu rugo? Ibyo ni ibiki numva biri kuvuga? Ibyo bintu mucuranga birimo ku buzima bwacu ni ibiki mwana? Cheers, inzoga zaryoshye. Twagize amateraniro menshi. Pasiteri dore n'igihe yasizeho ngo nyobore abakiriya abakirisitu rwose. Noneho umva nkubwire, nagira ngo wihute uze mu rugo, hari ahantu nari njyanye na mama wawe, uze ubureba urugo dore menya ko ari we muhungu mukuru mu rugo. Turabanguka amateraniro narangira vuba. Iri cupa amateraniro narangira tuheze tuze. Ntago muhananga rwose, ni icupa rimwe, ni isengesho rimwe. Papa rero nayo y'amafaranga azayamenya. Yego. Ariko y'amafaranga ambwiye ko miliyoni agomba kwishyura. Azamubwire ko mu rusengero babwiye kwitanga. Sinakubwiye ko ari mu rusengero. Uyu mwana amaze kunanirana. Tugende. Nakubwiye ko ari mu rusengero. Tugende twifatira akantu. Tegeka hose. Warushize urangaye. Tegeka. Byari zaryoha man, ko twanashize wasi bana yanjye aho se bari muri Abazungu ntabwo ari umuzungu n'abakurikira abantu bacuruza n'abazungu. Cheers, cheers, ibintu byose. Kuvanza nanyweye inzoga none ndumva zaruze ndi kunywa fanta man. Byuka. Abo si umusheri wawe y'ahantu. Cheers na rero y'abantu. Kuba byari yashyira ibirere. Ibirere ware, shyira mu birere twibaruki. Urabimpa.